Rayon Sports kabariyo duhera ho mutangazaje Rayon Sports. Ubwo nabyo ni bisigisigi nabyo ni twabura ku binyuramo. Ya Rayon Day. Ya Rayon Day. Ubwo twahera mu bisigisigi ariko tutagiye mu bisigisigi ya mukura. Nubundi biragendana. Mukura turaza kuyijyaho ko nayo irashaka gutegura ibyayo harya wayigirira inama ngo yite amahindura day. Ati bya mukura day ntubyemera. Urumva nakwiriye kubyita mukura day. Kareka. Ubwo rero Rayon Sports cyambere iravuga iti aya mafaranga avuye muri Rayon Day ni ukuyatera imirwi gute. Kivitemo ibibazo bitandukanye. Irabigenze iti. Abakinnyi barimo barajya kuri office bagasanga zirafunze. Akambere. Yes, abakozi nabonye harimo abaye makanuka akaruhuko. Ariko iravuga iti bateguye Rayon Day ku buryo bukomeye. Barananiwe. Ejo nanabakandagiye kuri office yari ifunze rwose. Ariko ubuyobozi bwavuze bati twebwe ubuyobozi turagaruka, ntabwo ubuyobozi tuguma muri ibyo shampiyona yaje. Dufite dokima nyinshi zidutegereje n'ibyo gukemura. Nabishuza rega bose babahari. Icya mbere baravuga bati tudufaranga turadutera imirwi gute. Muhire Kevin muri promesse bagiranye kuri miliyoni 20 yahawe. Muhire Kevin agiye kongerwa izindi miliyoni 20. Agasinya imyaka ibiri. Akongeraho undi mwaka umwe. Yari abasinya umwaka umwe ku mafaranga yari ahari ya indi y'akanyenyeri kanyu. Uyu munsi ntagihindutse, arabonana n'ubuyobozi rwose ashobora kongeraho undi mwaka umwe. Akaba umukinnyi w'imyaka ibiri nk'uko bari barabyemeje. Uko mutakumva indirimbo nanjye ngo indirimbo inama za Ndayisaba mwamureke yafashe akagumana n'umwaka yafashe andi mukayashakamo mukayongera n'ikindi cya rutahizamu. Ayo ngayo mukareka kuyajugunya. Mukareka kuyajugunya. Tewe Muhire Kevin n'umwana wanyu. Sibyo? N'umwana wanyu. Naho iki? Uwo mwaka nimurana urangiza ngo urangire. Niki kimwihutisha? Niki kibihutisha? Ahubwo kibihutisha. Iyo myaka ibiri ejo abonye n'ikipe n'umuntu azagenda. Umva ukuntu abantu basesa. Urumva? Mubanze muyateranya guri umwashaka. Cyaka cyarutayizamu cy'icyakaka. Cyangwa umuhinga cyaca. None se Muhire Kevin. Ko hari. Kwari ukuja ari umwana wanyu. Nta yindi kipe mushaka. Nta yindi kipe mushaka. Ntabwo atsinda ibitego. Mukeneye utsinda ibitego. Utanga pasi zanyu bazimbe. None se murumva gukinira hagati mu kibuga aribyo bizahaza. Bizahaza Rayon Sports. Ko n'ubundi ifite abo mediateur benshi. Kandi Kevin akaba afite konti. Umwataka nawe aragurwa. Aragurwa iki? Aragurwa iki se n'ubwo yagabanye? Wagize ngo miliyoni 20 si nyinshi. Nuzikura 20 muri 72. 52. Nukura madeni y'abandi bafitiye amasheke. Ni hahandi. Abagiye. Ubwo ni hahandi. Ubu tuzategereza ibyo byataka byigenza by'ubuntu. By'ubuntu by'abindi byiza bizabaza cyangwa cyakibaguze. Ariko rero ni datwemeranye ko Muhire Kevin ari umukinnyi mwiza wo. Ariko nago yamaze gusinya umwe na Mizu. Ariko Faustinho iyo uri kubaka ikipe yawe ntabwo ugende ntabwo Muhire Kevin ari uzakinisha rero. Ariko nago ubaka akanya ho nyine. Nakubwira ngo ubaka unareje muri Faustinho. Ese umwaka utaha nta kibazo rero ni da. Abutabaza kwishyura kutuma yangahe. Ejo nasoza buretse gato. Ntabwo ikipe uyitegura ngo sezimwe. Ntawe banze tugusubize uretse mutangaza nahaguma agasoza sibyo. Umwaka utakaba gukiniye neza ntuzakenera kumuha miliyoni 50. Ntakibazo nawe nkubwira ngo Rayon Sports yakoze rukituma umwaka y'abakinnyi benshi kandi basa imyaka ibiri kandi beza beza niba ngo rero ku munyezamu kagiye mu gihe nyine banze tuhere ku munyezamu bose babiri bafite imyaka ibiri urumva kabiri afite imyaka ingahe ibiri murenga sibyo gatatu ntuzaburangiza sibyo ariko uw'umusimbura afite imyaka ibiri Omari nyingi imyaka ibiri Emmanuel bamuhaye imyaka ibiri sibyo Mediane Richard bamuhaye imyaka ibiri uretse nde uriya umukaseri wundi sibyo ntuzamusoza ubwo ni sefu imyaka ibiri sibyo uzi ukituma ni neza abikora urumva Haruna wenda niba sinzi niba ari umwaka umwe we yanabiri urumva uriya mwana witwa Visto ni imyaka ibiri Rukundo ni imyaka ibiri uwo mwana abagayo imyaka ibiri urumva imyaka itatu urumva uyu mukongomani imyaka ibiri uko se sibyo Rayon Sports uzasanga ijya kurokita abakinnyi urumva bizabikeneye ni nkeye abari kuri benchi bafite umwaka basigaye umwaka umwe abantuza ba master ba kanamugire abashobora no kugenda niyo kugira ngo unyumve neza ngewe wo kugira ngo izo miliyoni 25 nk'uko nabikubwira nashaka izindi nkagura icyateka ngo nishe imyaka ibiri nibuze muri atake ho nkazaba neza n'ugasigara bango uwe zaba afite mwiza ni Kevin zaba ndwana nawe n'abandi nzongeramo wenda urumva nababaye flop nkabarekura urumva yego ariko ntabwo uzabugura abakinnyi barenze abakinnyi batandatu sibyo mu gihe uyu mwaka waguze abakinnyi hafi 10 n'abangahe impamvu tubivuga Faustinho byagaragaye ko sector offensive irakenye cyane ntabwo rero gukena gahoro ushatse wabara ko nta muntu uriyo
umwata kubundi akabaye barababiri n'uwingo ikeneye umwata akabyo ku rwego rw'ejuru leo cyane wa mbere wa kabiri n'uwingo sporo ikeneye umwata akikeneye ntago ari wa wundi w'ubuntu nk'uwo niba ari faringanyiriki niba ari nganyiki ugenda buntu atarataza kwahejuza kwaho ngaho cyangwa se wa wundi bamubanze mu yame mbere atanaje mu kibuga ni wa mwataka none ufite profile atari bya buryo gutaza chance ubona he ubu wango Kiyovu Sports nibigiye kuvuga ngo izanye okwi wowe nawe ufite amafaranga aho ngaho ese Leonida ubikoze uwo mwataka kaza namwireke vuka mwongera undi mwaka ari cyo bitwaye ayo ni amafaranga muri gushugunya abantu urebe imyanya nzima uyashugunya gute se reka twinjire muri investment umupira investment ntagutegura cyane Kevin afite andazaje none se for sinyu barinze gutegereza ko Rio de iba ariko bari bayafite barinze gutegereza ko yamaha yabanze kuri Rio urese bayaguze mu mwataka aho bababaye bakareka ubura undi kahare afite umwaka uyu munsi uravuga ngo ije gushaka ku mwataka wa miliyoni 50 yego yego imyaka ibiri reka twinjire mu myaka ibiri urese Kevin kari umediateri uyu mwaka imyaka 40 imyaka ngo tuzanyika n'izincu udatse utsinda ibitego bibiri muri sezo guru wase nkane uruta Kevin utsinda ibitego yego nani cyo twashye none se nyine Kevin niba uretse ibanze tere twasengani Kevin niba bona bafite amafaranga yasagutse sibyo babona bafite yasagutse 20 none gusubira kuri Kevin twinjire muri ya mafaranga Faustin nyu burya nubwo wibwira ngo mabure baramwishyuye nawe baramwishyuye usigaye mu hafi niba ari 10 reka ni 10 bamwaye miliyoni imwe yuko yifashije 10 10 harimo nabandi rega bafite amasheka aho ngaho abo bari shari nabo baracyafite utundi tuntu bakibabereye niyo mpamvu bona bakibabereye nujya kubishyura hashobora ahubwo gusigara za miliyoni 20 ugiye guhamu arizo zonyine kubona n'abahemba ukwezi kwabo ko warangiye bamaze kwezi munyito uramuha miliyoni zi banamaze no kwezi munyito n'udasura abahemba eh uranabahe kaina kubatwara munsi ya miliyoni 40 ko ni ikipe igiye gusoka abagore baravanani mafaranga uramenye Fidele rwose dore nkugira inama iyi nama tukugira banzu higa umwataka ibya 20 bya 20 bya keze kumwe namwe ijana ku ijana kumwataka cyane ahubwo ukomeze muri ya programu y'abafana niba zitaruzuye ukomeze akanyenyeri bagakana ukomeze campaign uyishimangire ukandisha akanyenyeri bare yumenye ko Kevin yani gutaruzuza ariko Kevin niba mwana mugeneye amafana nibigume gutyo gutyo agurwe n'abafana amafaranga yayo iyo nawe yabaruhutse nzi nawe abantu bagiye bakicana iruhande rwa bavuga ko ikijyana aya batarata bayatayisha gure Kevin ibyo bintu rero ariko wowe urwane no kuvuga ngo umutoza reka kwitwaza ko nta mwataka afite utangaza aje amaze kuba umureyo sha ubundi kera yarayibwira gato atabataka mufite barahagije nibi ariko yari ngo nafone nawe ne ganye ganye niba natari ubwo rero gahundi hari nubwo ari iyo nama mujya gahundi hari ya mbere niyo ya Kevin nyine niyo gusesagura hanyuma niyo gusesagura niyo ari gusesagura imira ari gusesagura umutungo gahundi hari ya mbere niyo gusesagura ubwo gabaye yo kugira ibintu icyambere nemera Rayon Sports ikeneye umwataka munziriza arizo zose nicyo cyambere kihuta munziriza arizo zose Rayon Sports ikeneye umwataka nene ikangura kugura Kevin babanje ko bagiye bakabanza bakiga umwataka ubundi bakabaye banubahiriza ubusabe bwa Robertini yamaze kubatangariza ko icyambere abonye nta mwataka afite rwose Rayon Sports nta mwataka ibyo ngo babirimo none se babirimo babirimo kandi bari kuvuga ibya Kevin babijyana hese ibya Kevin ako ni kamwe sikomere yose avuze bigende gahunda zose tujyane ku bindi nyine turi gucisha mitoroje iyo cyatwa kwa chance cyakeye kwa chance bakavuga bati uwitwa Mitima Isaac ikipe igiye kumubona ama mafaranga ni 20 urumva 20 bakavuga bati ayo mafaranga turayungunganya n'andahari dushaka umwataka karahabutaka andahari ya ni ukuri akwire ayo ngayo bazaye bare ayo yose agiye kuri Kevin ayo bazaba yabare bayahe Kevin nyuma sibyo ariko abanze bare undi mwataka reka je nabikwemereye amakuru je nguha nahari umudefenseur yagurwa iki turahuza umwataka uyu munsi ni wabwanga amafaranga yose yavuye muri ariko fari ganye ganye nawe niba basa washoboye nawe bayamukubita senkani nuri sise umwataka mwiza rata fosti leo ni dance mukanya kubwira ibintu isugenda gusubira muri uwo murongo nanjye nkuko bivuga naho amafaranga yose yaba yabonetse akagura umwataka muzima azagaruka ibyo ndabyemeye nk'ubu mutanze igitekerezo cyiza ute Kevin abafana niba bamwishimiye bakomeje icyo gihe nacyo bari watangaza ariko banze urwane no gushaka icyataka rwose kugikira icyo ari cyo cyose Rayon Sports ivuga iti dufite umute Rayon Sports abafana nibaza kuri stade muzabona amafaranga yo gukemura utwo tuntu n'ubundi n'ikipe z'iburayi hari igihe zongera umukinnyi hagati muri sezo niwe na aperi bazaba yakiri bayamuha nubwo nabyo byose uwaguze umwataka ugatsinda marine ugatsinda amagaje ugatsinda aperi nababwiye ni nubwo tunenga aperi tuyinenga nubwo ndavuga ku ruhande rwa taka nuko ari ku ruhando mpuzamahanga
ariko shakisha nibuze umwata kugerageza umwe muri bariya nibuze ugerageza kujya ku kigero cy'abariya ba peri nibuze cyangwa se Victor Mbauma umeze nkabo ujya kumera nkabo kuko iyo nibuze iravuga iti turabafite nubwo wenda kurana umpuzamahanga batabahagije ariko ndakurahiye fari nganye niba ari inyanga niba ko niba baragiye kureho nita niba baragiye kugura Elijah miliyoni 40 sibyo ko rwese bari bameye no kuzishyiraho wenda bigapfa ku munota wa nyuma perezida akabivamo ariko yaragiye kuyarekura rero natekereze ku rwego rwo kumwataka muri uwo mujyo wa Elijah ureye kuza n'umwataka ngo tuzamuha miliyoni urumva ngo ahembwe umushahara ngo ariko tumurebe nka bya Paul Gomez bya Kamara sibyo bya fari nganye utaruzi yari genda urambagize umwataka uyishyure Wanyawe. Icyo nicyo dushyigikira. Kandi umutoza ngo manager aramuvita urabizi. Wakala afite umwataka. Afite umwataka. Ibyo byo simbizi. Ariko atari baba babungiye. Na akazi ke basane jumo. Basane jumo ni basanye se. Robertinho nawe ashobora kukwesa kuri ibyo. Ariko afite umwataka. Manager ariko si manager we. Ibyo nabyo babigendemo. Oya Robertinho manager we. Ibyo nabyo nange ndagushyigikiye babigendemo neza. Oya Robertinho afite umwataka na manager we. Interview zose irirwa ririmba ngo afite umwataka. Mutoza zimwavuze ngo muwe rugari. Ejo twavuze ngo uri rapper. Ari manager w'umukinnyi. Mutoza mwamweru gari ejo ndi mwambwiraga mutoza mwamweru gari watubwiye mu winga nka rikibanda niba numwataka rukiri kibanda seve igaragara hari abyigaragaza uwo muntu umuguze na nina mutoza mutoza zazabazanira nde mutoza kari jisho rye ibyo simbye kaye gwera iki Kwaje mwabwiraga apere ngo iki nibiki? Mutoza n'abamuza bo basande James. Nibabaza. Ni none se mutoza n'abakanye. Dikomeze bazanye. Ndabone dicho bakigenda. Mutoza afite umwataka we nibamureka muza. Nibyo arakenewe umwataka hatari. None mutoza niba mufite. Oya namutwe. Niba namwerekane heza. Ariko atazamuzana rwihishwa. None sibijyane n'icyatakaje. Oya nuwe. Abanza muvuga. Ubu bwo bafite umuwinga amaze kuvuga nawe. Cyangwa kijyane mu kipe ino. Nakijyane. Baravuganye. Umukinyiwe. Wose ari kibazo urumva arusha na umushidikanya ngo bavuganye na ubwe niwe bavuganye na ubwe nako na Robertinho barabanye muri Vipers ari kapiteni we ariko ijyo byicyataka ariko numwataka bituwe wenda akweza Cameroon cyawakara ugasanga n'uzo wakara si manager usi manager we bashoko byamaze kumwereka CV yacu Kije kimene ncundu. Nase nyazanye. Oya oya. Bondi mboni ni amuza. Tutangaza na muza na fite CV. Oya vuleho ndanyazanye mbondi. Sarupongo. Chris mbondi. Ahubwo sarupongo. Na sarupongo ni amuza nyine ibyabaye byiza. Oya bira bya sarupongo byari byo gutera igice. Mboni se niyaje muzima. Bari ya bari byari kugerageza. Tutangaza ni tuvuga ngo umwataka w'ibihumbi 50 cyangwa 40. Numwataka. Ahubwo ku mwataka kuri 100. Umwataka kuri 100. Bigaragara. Nyina na Faustin yakubwiye ati na 70 babonye wakwemukoze tanga ariko rero uca utanga ubu mutanga sa coach na manager uvuze ngo rikibanda guca amafaranga ufite uwashidikanye ntago washidikanye ko bitega bimariramo erega umuntu wese abantu baba mubonye kuko statistics ziba zibigaragaza ariko apana wa wundi ugenda ukihisha wajya kuri Google ukabona ntaho yatsinze Nathanaeli uwo ngo bakagura ngo yaguzwe ibihumbi 300 Nathanaeli batubwiye ngo ibinyamakuru byo muri Gabon bizi kwandika cyangwa wa wundi wa cyangwa wa wundi wa ya cyangwa wa wundi wa ya indi ba 99 cyangwa uvuye muri check mu cya gatatu bakabwiye ati ni cya kabiri vutsa kabicokoreza hano twasanga dusanga ni cya gatatu rero abo ni uko bitondera ariko mbere na mbere Fideli mbere abantu bikuyobya Keve aze kuri shuwa ya kane konsantrasyo yose reyishyira ku mwataka none se mitima kwangurije umudefanseri baramusimbuza oya hajyaho umwana umwana se we bari hirwa abanze nebo mutaka uriya umudefanseri w'umunyasenegal se we ntahari none se bandi nawe nzima mwamara kuri tomba se baramugwira ubuntu baramugwira amafaranga yabo barahendutse urumva barahendutse munsi 20 afite CV ku priority nagajya munsi yuri ya Omari yinge ntabwo yajya munsi ya Omari yinge defanseri niba mutima giye biraba nawe agomba gukenera biraba obligation yo yihutirwa kandi nkanguriya niba waje niba yaraje rero nawe najya munsi ya Vendi ku Omari yinge afite CV ya Omari yinge inde Faustin uriya waje ya Senegal niba bamubaze nyine ubwo byaba ari amahiri ariko bya none se hari ikintu bari bamuha oya ntaro kito aba ntabwo baraye baha amafaranga aya ni gusugusu yitwa ni gusugusu yitwa iki se nacyo ko numva kiri mu zasu ni mari za katu ebe neza ntako urumva ariko ikintu kitwa Rayon Sports urumva yamaze kwita Diagne Diagne ndi yusu yusu icyo cyataka ubundi cyagakwiye kuba kiraza kikakina no kuri mukuru deye
Nabataka yahita za gukanya ngo champion match yambe na yazakina. Niba atazayikina rero baramenye batazaza no uta kandi vari ganyari azaba vaye bafasha. Aza nta kubafasha. Kutse kandi atifasha. Nuse yavuye muri cheka cyo gukina. Atifashije. Uyu mwataka we kuba kene warakenewe. Ariko bikabamo ubushishozi nibibi byo Robertinho ngafite umwataka. Ariko namufite. Nuse umva yakwipfunyikira ari we afite akazi wowe. Amagaju urebye nabi mwanganya muhazi mwanganya yaryamo mwizamukanga wajyutsinda bigoranye wanda batubana bariye ku mutima ngo muri iki wajyutsinda bigoranye ubaze ngo ninde ugishiramo umushiremo batanye wamagara ngo umushiremo runaka kandi bose muzaba kugerageza nanumwe mwizeye ko yagishira ukajya muvuga mutu mutoza nuwa ntakigeze niba ubuyobozi bushaka gushyira umupfundikizo kubyo bwubatse kavuga buti sezo turadanangiye ariko ko ari yo tuvuga niba police ivuga iti twifite icyataka cya Elija Tansiyo chapita Gbervor kizagicora kuzakira iyo kipe yitondire niba aperi kubwira ati twifitiye Victor Mbaoma byamunaniye tukagiramo Mamadusi aho ngaho icecekere nushaka nutajya ku isoko ziragutsibura wumirwe aya sigari giye kugarura Chabarara Tansiyo nabyo mu byitondere muri kumva ngo arashaje ariko Chabarara akiramo igitego n'ubwo ndi baguze Chabarara njye buryo umuntu ushiramo igitego uhegwa arase zo muri sigari turaza nyine Rayon Sports yamuguze cyo Sinonspo ya guze Chabarara Fabrice nawe ngo yakangutse yagaruye igifuruma cyo muzaraza ni cyataka cyakaka Rayon Sports yaguze Chabarara kandi nyina ruwa Sigali oya ese ni ihame narangije ni bamutwarase oya narangije kuvuga ngo Rayon Sports yagura Chabarara nuwa Sigali mwabantu n'ese ni cyitaje muri Rayon Sports ya Sigali afite contrat ane shakwe ndi mwataka ufite imbaraga riga Ariko ni umukinyi uzi gutsinda. Abitsinda se ntiwavuze uyikira fili. Bababaye benshi. Mutangaza mva nge mwubwize ukuri Chabarara nge namugura. Chabarara. Oya ruta benshi. Chabarara benshi muba wagura. Kuruta ibyo bya Robert keretse niba Rayon Sports ifite amafaranga ivuga ngo iraza n'umwataka. Tuzi muri championnat runaka uvuye nka Cote d'Ivoire abishyira fili. Nibi bibi by'abanyasenegal kura Czech Republic. Nibi bu wa Robertinho ari bukura avuga ngo ngiye muri Uganda ndazana umwataka mu gacipe. Karaho ngaho aha nabirasaba kwitonda nawe nokwitonda birasaba kwitonza kandi na championnat zigiye gutangira kuhangura abona rutahizamu karaho butakutaraguzwe nabyo ugeje zisa butaraguzwe nabyo urabyibazaho ako cyari kibanda suba yashizeho kweri hari kumenya warakije ndacyemera cyane oh none zereba umuntu kuva mutangazaje akimutubwira waragenda kugasanga ibitegara bitsi oya tansiyo waya nange ho nange nashize akimutubwira ni wameraka nashize ho ukaje muri championnat ukabona yatsinze ibitego 78 oya muri Sekafa arakomeza Sekafa kabikwereka akagicuti ya urana za yanga kazitsinze tansiyo nange oya ho nase ntinyama oya uri yarisobanukiwe uri yawe ni intumwa rero ya peri yohereje muri Zambia nimba henyine yandiye giye muri ape yumureye Hanyuma rero aperi nakina na Rayon Sports nakina na Mukura mu mpera z'icyumweru mu munsi wa Mukura wo kumurika abakinnyi bayo bashyize nabwo niba akinnyiye ku munsi wa Rayon Sports de nakina na aperi oya Mukura wo nyine Mukura yakinnye ku munsi wa Rayon Sports akinnye na aperi nyine akinnye na aperi ku munsi na Rayon Sports FT Rayon de yari FT Rayon de ubwo nayo izakina habaye Super Cup ubwo rero Mukura irakira Rayon Mukizwe Mukura Day kizaba kuwa gatandatu Mukura yavuze ati Rayon rero ngwino nubundi turi abaturanye umwana wa mama dukomoka mu ntara y'amajyepfo burya hari n'abamukura ariko Rayon Sports nayo yari ikeneye aka gakino isigira n'amahirwe korane rwose nkuko twe twabivuze tuti Rayon Sports ntabwo yasoreza kuri azamu gusa tanga sajya ati bakwiye kujya gym na guterura ibyuma yari ikeneye aka gakino Mukura zategera Rayon mbese n'inkibi byasimba baba bakinyi ba Rayon nta misiyo bazasaba yo kugihuye Okay. Ngo nyine ni nkuko ikipe yajya muri match ya gishuti bisanzwe. Ariko izategerwa bayigaburire. Nuko. Fit
Turi Sport Elwaziro wundi nayo ni sirimure kwamaganya ujyana Shabara na wawe ngo tatuma ibyo roze itafaru oya ibyo se bikwa ibyo kari ibitekerezo byanje nunda abafite ibyo ntabwo ari hame ngo tubone baranyamaganye se nabo afite uwo yifuza afite umwataka rero so ubyamaganye mukura dei rero mukura nayo ngo irerekanamo abakinnyi abitwa bagasunzu niba ari gasunzu abonye ari kijigo bazanye eta ngo Alonso ngo bagikuyeze Burdoza abare cyane cyane ni cyakatire pura ni wande bashye cyane cyane defanseri ngo mukura nayo irimo irarundamo abadefanseri ukuri nasaka igikopere ariko ni ukuri cyaba babazirya n'izo ngo uguze umudefanseri mu Senegal uzanye n'ikindi uzanye w'icyatsi kije ni mukura mukura akoze gara uzanye bakita ngo Chita Alonso Bichoka Bordoza Mukura yakoze grafike isekeje iriho ibirango byose bya Rayon Sports y'abakinnyi ariko reka nkubwire ngiye Faustino na mutangaza oya bari mu bucuruzi nta kintu cy'ubucuruzi udacururiza udacururije kuri Rayon se wabo uri mu bucuruzi ugaragaza ugomba gucururiza ku ikipe mbivuze ndahanga abantu bayisereje itindura ikipe nzongera kugirira impuhwe ngo umukinnyi yayireze muri FIFA bagenda bagenda bazirega bazitatamure n'ubundi wagira ngo abayobozi bazo niba bashaka kuzakubwaho n'amanota niba shaka bazimanike bazimanuye no mu byiciro bya karindwi bazigira inama ya singiza bakabanze kuyumva nagiye nzigirira impuhwe ariko maze kuzibona ko nazo zitazigirira ndatangara cyane iyo ngiye mu myitozo y'ikipe ugasanga harimo abanyamahanga 15 bose nta wuhamye kandi ukumva ikipe zirashaka kubasinyisha abezi muri verwa fakida dekara mu bari bazakina yiri mu biki kitabwira amakipe nabyo ngo ntibyakabaye birenga kuri ujye unyumvira ngo uwasanga n'icyemezo cyarafashwe ariko ntibagitangaza amakipe akajya ahubagurika agakora ibyo yishakiye kandi icyemezo kikazafatwa ku munsi wa nyuma ubundi amakuru nari mfite ko ngo bitarenze kuri uyu wa gatatu nibwo icyemezo cyaje gufatwa cy'umubare wabiyongera reka tutegereze ko bitari bure reka muri Ferwafa abantu babo bakavuga ngo mubibaze perezida koko mukura niyo ukora grafiki kazaho Aruna Richard oya bari mu bucuruzi ntacyo akazaho ntacyo bitwaye bari gucuruza n'ubuzaza mu cyo cyawe niba ari cyo cyambe doza niba ari bendoza bakina ntacyo bashyiriyo gishyira uzuguru kingana n'undi gifite ikibero gifite igituza gihagaze muri defense nawe wagikoraho ariko ntago icyo ushize bayita amahindura amahindura ni ubujya bwoba wajya kwambaza kuri Rayon Sports kwe mbanze n'icyo kintu agikuye Leonidas ngimuwe zagiye rwose oya zagiye hagiye ku ikongo zagiye ubu kimpe bazajya baca amafaranga muri FIFA nzajya mvuga nta wa awa ubwo rero mukuriza bakina ni kipe ya Rayon Sports kuri Mukura Day babyise Mukura launch arya eh niko babyise new season rekane ibyo bya Mendoza niba ari Mendoza Mukura season launch urumva niko babyise bavanye ibyo bya Day byawe ejo bumvise nyamba seka baravuga ati ka tubikureho ubwo rero mukuriza aba imurika n'ibyo bikura nkota byawe rero ndaso giye uvuga byawe yagizana yako mukura yo uretse ko tutaje wazaduhaga rihari irabafite eh ari huye byo shobora ko ari se bwato ba pipongo se nibakiriyo ba pipongo baracyari ba adamo se bwato ntahari arahari ntibaguze abanyagana babiri mudafase n'umwataka bo watenge mensa na aho ndi bamwita duri ibintu nk'ibyo cari ehe aha bo ni babiri se babiri bakongera mu rundi babuze uti pipongo aracyahari ari umurundi bita Fred bakuye muri Vitaro bakangira bo mu Etincelles Jordan eh Jordan wa wishira mu itego Vince Adams yasubiyeyo yasubiyeyo hari n'ikintu nabonye ngo kitwa Sunzu eh kitwa Sunzu eh nibyo waracyaje twacyugarutse Sunzu cyavuye mu yese cyari bari igikongomani bari cyahe twibazaga ni kinya Zambia ubwo bimaze kuba bingaheze ntaburamo nabandi barundi basanga bayituriyemo aba ya barundi barabirukanye bose ndumva barirukanye baje darese n'ibyo bo bagiye muri zabugese nyine niko nako babirukanye bose ubwo baze bangaheze ni nk'umunani tubaze barindwa ahubwo ngira ngo ubundi bashoboye wenda dane bari rwose bashoboye babarabo bakazashakamo abandi inyuma ariko ntibizayita amahindura agafaranga karahari ariko sumva iri gutegura iminsi mikuru ntibizayita nka bya bintu umwaka ushize umutoza atubwira ati Josue fatige ati reba abakinnyi b'abanyamahanga mfite nta mubona bose uko barebwe hariya ati se bwato niwe wenyine mfite sinewe muzima none kandi bo ba pipongo wabagumishaho kandi uvuga ngo se bwato niwe muzima none se
Sebwato se ari kosa afite nyine yaravuze niwe mukinyi wenyine yaravuga ko ari Sebwato afite wenyine ari wa ba pimpongo bagenda babeshya beshya baracyahari nizere ko rero nyine abo bazanye nibuze bakanyakanya bakanyakanya Rayon Sports usubwira soreza aho kuri mukura yego ngo numvise hari udukuru wagenda gukurura twaza bugesera twose ugesera nayo ngo yabingingaga ariko ngo byari bitaraca mukuru abakera muri modeli abakera muri modeli ubushutize buracyaba ugesera ngo yabingingaga ati mwaje rwose tukaganirira hano kuko harimo n'undi witwa Dibumba Jordan niwe navugaga Dibumba niwe navugaga navuze yavuye muri ETC ubona namubaza Korero Rayon Sports Rayon Sports ubwo nigihuyitere iyo match Constante no munyarwanda cyangwa se wibutare ariko rero reyo bambwiye bati hari no witwa Kalanga reyo bambwiye Eric Kalanga abanya Senegal bo rero ndo bafitamo n'undi witwa Eric Kalanga bose na namu bazi nawe n'umusayirwa ubwo bita byumvikana nyamara abanyamahanga bafite ntago baburi 10 mukuru ntago yakwiburira Fare Nyange ngo amasezerano arayafite gao ndetse n'umudefanseri w'umunya Senegal aho abo bombi ngo barasinye kabisa wa munya defanseri wa Rayon Sports yarasinye susu ari amwambiye ngo yanye yusu amakipe na foro nyanya abo bafite amasezerano foro nyanya yarasinye cyane ngafite mukataba kabisa mukataba wa myaka miwili mukataba mukataba foro nyanya kundeshyo ye ngasumba izamu rwose arabemeza foro nyanya noneze ko ikibwo na Daniel batamuhaye amafaranga nabonye imyirukire ndavuganiwe rutayizamu nta kigenda pepe ubona we nawe ugiye kwiba ifaranga ubwo nawe uri kwituma ngo kuyirinda ariko Robert inyo nabo aramenye bamucunge bamucunga cunga oya Robert inyo arenga so kwa mupunike foro nyange Robert inyo utaka ngo namwataka utabugiye ku nibyo biragaragara natwe turabibona ariko utabugiye kuzana icyataka cyawe kiraho ngaho bya bindi by'abatoza ngo mfite uwanje bya bindi Mohamed Wade yagiye Rayon Sports ibwa TV reka afite gikinyi ubwo rero bitoka yangurashaka kugihuye